rwose mva nta kindi kibazo mwagira na abayariye neza ubundi hasigaye na imbaraga zikaboneka mukagenda mwunguka byinshi byiza mukagenda mwubaka umuryango turabasoje bakunzi ba Umurimo TV tubifurije amahoro y'Imana aho muri hose ku isi yose abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda nuko tubahaye ikaze ku Umurimo TV tubahaye ikaze ndetse mu gikoni twarababwiye ngo gahunda y'umurimbo ni ukurimba uhereye mu gifu hanyuma rero ugakomeza ukarimba n'ahandi hose ukaba imfura ku mutima ukabera imfura abo mu bana abo muhura abo mukorana kugira ngo ejo n'ejo bundi uzabe urwibutso cyangwa se uzagire intambwe utera yo kubaka igihugu ndetse burya iyo wubatse umuryango mwiza uba wubatse igihugu muri rusange mbahaye ikaze rero nabatindiye mu gikoni cyacu tugiye guteka nuko kukaba ari akanyuzemo ndabakunda cyane mba numva twaganira cyane nubwo bamwe babifata nko kurondogora ariko vraiment mba numva twaganira tukaganira ibintu byinshi ingingo zibari nyinshi abantu bakagombye kuganiraho ndabasaba gukora subscribe ku Umurimo TV ndashimira cyane ababikoze mbere na mbere rwose abakunzi banjye mwubahwe Imana ibaho umugisha n'abandi wese muzaza Imana ijye ibamera umugisha mukomeze mukorere like mukore share hanyuma muname comment z'ibitagenda neza mbashe kubihindura ibyo mukeneye mbashe kubizana hanyuma nanone ibigenda neza ndusheho kubyongera ndabakunda cyane kandi mpora mbazirikana mundi ku mutima tugiye guteka inkoko rero tugiye guteka inyama inyama yitwa inkoko hari abambwiye bati se mwebwe abasiramu harya muteka inkoko gute inkoko rero buriya nubwo abantu bumva ngo ni inyama ni inyama nziza ariko rero nta nubwo igoye kuyiteka nk'uko abantu benshi usanga hari uwo duherutse guhurira ahantu hamwe arambwira ati nukuri sinzi guteka inkoko pe ndambwira se ni iki kigoye ati sinzi guteka inkoko ku buryo aho kugira ngo nirushye njye kuvuga ngo niha amenyo y'abasetsi nafashe umwanzuro yuko iyo umugabo wanjye atangiye kuvuga ngo nkumbuye inkoko mpita mubwira ngo ndashaka ko nanjye tujya kuyirya ahanaha nkamushuka nkamujyana muri resitora tukajya kuyiryayo kugira ngo ejo n'ejo bundi ntazayiteka ate kandi nkunda kugira ibyago byo kugira abakozi batazi guteka neza hanyuma rero iki kiganiro murumva ko hari benshi gifatisha tugiye guteka inkoko rero nk'uko nababwiye mbere ku buryo umuntu ashobora guteka inkoko kandi mu buryo bworoshye mukarya mukaryoherwa inkoko ihiye neza ngiye guteka inkoko kandi y'inyarwanda murabizi ko inyarwanda ziraryoha cyane n'ubwo ngubu zabuze kubera inzungu zabaye nyinshi ariko iyo ugize amahirwe iyo nzungu nayo ukayibona urayiteka hanyuma rero n'inyarwanda wayibona nayo ukayiteka kandi ibintu bikagenda neza karibu rero turatangira n'isafuriya nyine yacu tugiye kuyiteka mu buryo bwo kuyikaranga n'uburyo bwo kwitogosa bibaho n'uburyo butandukanye bwo kuyiteka mbese itekwa mu buryo bwinshi uburyo rero ni bumwe mu bwo nabahitiyemo bworoshye ku buryo buri muntu wese yabikora kandi bitamugoye cyane n'abandi batamenyereye guteka nyine bayiteka so twagiye rero nyuma yuko isafuriya yacu yumutse mfitemo amavuta y'ubuto nashyizemo hano kubera ko tugiye gukaranga nyine hanyuma ndabafata nkayasukamo ntabwo ari menshi ngereranyije n'inkoko ngiye guteka ukuntu ingana ni inkoko yose yego n'amavuta rero ufata makeya burya ibintu byose kubigereranya biroroshye teza nyama zanjye hano murayibona rwose ni inyarwanda yariye koko ubwo rero nyuma y'amavuta ko amaze gushya rero ntabwo biba bisaba ko amavuta ashya cyane hanyuma nkahita nshyiramo za nyama
rero mu mavuta urumvikanye buri gutakuza yari inkoko y'inyarwanda kugira ngo utahakemera nyarwanda ziraryoha ariko zirakomera kenshi ukoresha akakabanga kandi nababwiye ndumva hari n'ikindi kiganiro runaka babwiyemo ariko hari igihe ubutaha uwabirebye akaba ari ureba n'ibindi bihari abandi bashaka ufata amazi make cyane ukamenamo amazi make pe nuko nkoresheje ijaga ariko ushobora gukoresha nk'agace k'igikombe ugasukamo wamara gusukamo ubundi ugapfundikira bakunze umurimbo tv rero nyuma yo gufata ya nkoko yacu tukayipfundikira twashyizemo amazi makeya igihe kirageze kubera ko buriya amazi atanga sinyari uhita wumva yuko nyine iyo ashizemo ukumva ngero kavanga ikagarura ushaka kugira ngo ufatire irangi ukayifatira irangi hanyuma hafi yawe ukaba ufatite ibipavuro nyuma yo kuzifatisha irangi rero uhita ukurikizaho izi pavuro ndetse ntacyo bitwaye ugahita ushyiranamo n'ibi bitunguru muri nk'abasibiza teye mudafite abantu benshi muri abantu bakeya mudakeneye isosi ukimara gushyiramo ibi bitunguru ukamura indimu ukashyiraho kuri ziriya nyama kugira ngo zize kugira bwa bworohe kandi n'uburyohe bwiyongere kubera ko utari buze gushyiramo amazi ushyiramo akadimu ariko rero nk'abantu baba bafite abana abantu bafite imiryango bakeneye gukora n'ako gasosi buriya ntabwo amazi kuyashyira mu nyama washyizemo indimu ntabwo ari byiza akenshi kereka buriya iyo uri buzishyiremo cyangwa se ugafata inyama ukaziteka wamara kuziteka ukazarura wamaze gushyiramo ibirungo byose ukazikura ya sosi hanyuma ugashyiraho akadimu nyuma buriya akadimu ni keza karafasha kwa kundi umuntu ashobora kurya ibiryo n'akantu kose kashobora kuza mu biryo kuko abantu iyo bari guteka ushobora kukwibeshya n'iki ugasanga hari umuntu uzirana n'akantu kakanda na gatoya kaba kagutwitse utabizi sibyo ko tuba tugomba gukora uko dushoboye yewe tukagira isuku hanyuma rero muri ubwo buryo byagucitse nabwo akadimu karabirwanya ushyiraho akadimu ku nyama burya biba ari byiza cyane hanyuma nyuma wamara gukuramo izo nyama zawe hanyuma ugakora isosi indimu ukaza kuyishyira ku ruhande nyine kuri za nyama nicyo nshatse kuvuga turakomeza tukagaragura bya birungo byawe bigafata irangi neza aha ngaha ibirungo bimaze gufata irangi neza rwose ibitunguru na pavuro bigahinduka gutya murabibona ko biba byamaze guhindura ibara neza na za pavuro zanjye nashyizemo hanyuma rero nkahita nkurikizamo ibitungurusumu ko tungurusumu burarega n'ikirungo cyiza ni ikirungo cyiza cyane kiryoshya ibiryo
bifite n'akamaro gakomeye ku mubiri. Hanyuma rero nk'uko mpora mbibabwira n'ubundi ikibi ni uguteka ibintu byinshi. Wamara gushyiramo tungurusumu ntabwo uza tungurusumu uzicanira umwanya munini, ukizishyiramo ugaragura nka rimwe, ubundi ahasigaye bahita ukurikizamo inyanya. Ugahita ukurikizamo nanone inyanya ziseye, ubwo niyo sosi tomati. Ugakomeza ukavanga bigeze aha ngaha uhita ugabanya umuriro gatoya, niba wari ufite mwinshi nyine ukongera ukagabanyaho gakeya, n'ubundi umuriro mwinshi kugira ngo ntabwo ari mwiza. Uhita ugabanyaho akariro, wamara kugabanyaho akariro ugahita upfundikira kugira ngo za nyanya zigende zishye neza zikora agasosi. Bakunzi bo muri Mbotivi rero, nyuma urakomeza ugakora iki? Nk'uko nababwiye ibirungo byacu uba uri kugenda ubyumva, natwe tuba tumenyereye ibintu byo guteka. Njyewe iyo mfunduye mba nzi ngo bigeze kuri iyi step, ariko ntabwo nakugira inama yo kumera nkanjye. Ushobora kuba utabimenyereye, biba bisaba urebe buri kanya kugira ngo utaza gucururiza cyangwa ugateka ibiryo bibishye. Ugomba kubiba hafi ibirungo kugira ngo bize gushya neza. Njyewe napfundikiye, ndavuga nti ndapfundura ari uko inyanya bya bindi byose napfundikiye bigiye, kandi kuko dore birahiye. Birahiye neza, urabona ko ibirungo byose byivanze byahiye neza, apana gushirira. Ubibwirwa n'iki? Ubi kumva ukuntu bigenda bikumura nyine bizamura gu nziza cyane. Ubwo ni mvuga ngo ni umwuka mwiza, wa mwuka ariko uba urimo ikintu cyitwa uburyohe. Nk'uko ukuzamukiramo ukajya kumva biranaryoshye no mu kanwa. Bo rero nyuma yaho ngaho nkanjye mfite ibirungo hano byanjye, nifatiye nkagenda nkabisya nkabivangavanga nkabikoramo ifu y'ibirungo nziza iri natirere. Ibirungo narabyizaniye, ariko nibagiye kubereka mbere. Harimo na magi, dore izi magi ebyiri ndazitonoye. Wowe rero udafite n'ibi birungo wafata zino magi ebyiri, warangiza ugafata n'umunyu mu rugero akayiko kamwe gato cyane k'isukari katuvuye neza, ariko warangiza ukavanga gutya n'ibi birungo byawe n'utuzi dukeya washyizemo. Ukavanga neza kugira ngo murabibona ibi birungo rero icyo bimara. Wow, ni ukugira ngo bya birungo byacu byatangiye gufata hasi bigende bifashe kugira ngo bikomeze bimere neza mu nkono, kuko ibirungo bimaze igihe cyose gushyiramo tungurusumu bitangira gufata hasi, bitandukanye no kuba byashiriye. Ariko thank you.
bakunzi bacu rero murabibona yuko inkoko n'ibirungo byayo byahiye bimeze neza. Uki gihe inkoko ibikaranze neza kandi ihiye neza rwose murabibona ukuntu amatako yatangiye kumera gute gusa nkayirekuranisha, ariko ntabwo ari byiza nanone guteka inkoko ngo yoroshye cyane kugira ngo umuntu uri bwarurire umuhereze igice cy'inkoko akirye koko akivovore yumva amerewe neza. Ubushatsi rero nibyo byo nini nababwiraga waye uri wa muntu udakeneye n'amasosi n'iki, iyi nkoko wahita uyarura hanyuma ukayitegura wayitegurana n'umuceri wayitegurana n'ibindi bintu byose ushaka kuyihereza umuntu ugahita umwakira akarya akaryoherwa, hanyuma warangiza wenda ugasigama utwo turungo ugakora akantu k'agasosi gake cyane. Ariko njyewe nanone mu buryo nshaka kuberekamo uburyo nahisemo kuyitekamo, iyi karoti nayo nyishyiremo hanyuma mbanze nyipange nyigaraguremo nayo ifate bayo watekamo nyinshi, ariko njye uyu munsi ngenda tekamo imwe kubera ko mfite icyo nyishakira. Iyi karoti ndaza kubereka icyo nyishakira, hanyuma rero nyuma nahita mfata y'amazi makeya nkashyiramo mu rugero ngo nabasobanuriye ko wowe ubishatse amazi ntabwo ari ngombwa kwirirwa uyashyiramo, wayarura kuriya yumutse nyine. Inkono yacu rero inkoko yacu igihe cyageze aha rwose yahiye ntakabuza, ibintu byose bimeze neza, hasigaye gahunda yo kuyarura. Subirireyo njye ndashaka uze kunya. Arure mbategurire mbereke n'icyo nashakiraga ya sosi. Bakunzi b'Umurimbo TV rero ngira ngo igikorwa cyacu cyo guteka inkoko turagisoje. Murabona ko ni ibintu bidakomeye, ni ibintu rwose bitagoye habe na gato. Hanyuma rero nagiye mbabwira uburyo ibintu bikurikirana, uburyo bikurikirana, ariko sinababwiye nti ni iyihe mpamvu nashakaga gukoramo isosi. Nashakaga gushyiramo agasosi kugira ngo inkoko yanjye ize gutya, kubera iyihe mpamvu, kubera yuko tugiye uwo ngiye kwakira agiye kuyirisha ubugari. Niba mutazi kubuteka nabo nzabereka uburyo babiteka. Bakunzi b'Umuryango TV rero
cyangwa ndavugi ndavugishijwe rero baku nako byose ni kimwe bakunzi b'umurimbo TV igikorwa cyacu ngira ngo murakibona ko cyagenze neza kandi n'ukuri Imana ibaho umugisha gukomeza kubana natwe Imana ibaho umugisha gukomeza kutwigiraho ibintu byinshi natwe turi hari byinshi tubigiraho hari nk'umuntu nkorera comment na nkumva mwigiyeho ibintu byinshi cyane yankorera comment akambwira ati hari abajya muri comment akambwira ati warakoze nize neza kandi natese neza kandi nateguye neza baranshima bambwira yuko mbikora neza ibyo bintu ni by'agaciro ni ibintu bimpa imbaraga bivuga ngo rero mba nabigiyeho byinshi namwe mu bintu bitandukanye mugenda munyereka mba nabigiyeho urukundo mba nabigiyeho ibintu byinshi mbese muri make bitandukanye nibyo udakeka ko nakwigiraho ngiye mba nabikwigiyeho iyi nkoko rero murayibona ko iryoshye imeze neza hanyuma niba ugiye gutegurira umuntu rwose ufite ubushobozi ufite amikoro yo gutegura iyo nkoko ukamutegura ukamuha akaguru ukamuha akaboko rwose mva nta kindi kibazo mwagirana abayariye neza hanyuma ukamutegurira njya mbere ku buryo bwinshi bwo gutegura umuceri ukamutekera umuceri mwiza umeze neza hanyuma akarya akanezerwa ubundi ahasigaye na imbaraga zikaboneka mukagenda mwunguka byinshi byiza mukagenda mwubaka umuryango n'ukuri umuryango ni ikintu cyiza umuryango ni ikintu cy'agaciro tuba tugomba kubungabunga twese uko twakabaye ndetse twivuye inyuma ndabakunda cyane mukomeze mukore like mukore subscribe mukore share mukomeze rwose mu ntera inkunga ndabasabye thank you Imana ibahe umugisha ciao ciao.